twongeye kubasuhuza neza bakunzi ba Zaratunyuze TV. Uyu ni wa mwanya mwiza tuboneraho kubagezaho imwe mu miti ushobora kwifashisha igihe waba urwaye. Uyu munsi tugiye kubagezaho uburyo wakoresha ibibabi by'imyembe mu kurwanya diyabete. Ariko mbere y'uko tukugezaho uko ubigenza, icyo tugusaba nta kindi ni ugukora subscribe aho ngaho hasi, warangiza ukajya kuri notification naho kongera ugakandaho kugira ngo nibura nituzajya dukora buri video uzajya uhita ubona notification yayo uwa mbere kuyireba. Imwe mu ndwara zihangayikishije abazirwaye dore ko nta muti uhamye uyivura burundu ni indwara ya diyabete. Iyi ndwara iterwa n'uko igipimo cy'isukari mu maraso cyazamutse cyangwa se ikorwa rya insuline ryagabanutse bitera uyirwaye guhora afata imiti umunsi ku wundi cyangwa yitera inshinge buri munsi. Bumwe mu buryo bwo guhangana nayo ni uguhindura imirire no gukora siporo. Hano tugiye kukwereka uko wakwifashisha ibibabi by'imyembe bikagufasha kugabanya uburemere bw'indwara. Ibi biterwa n'uko muri byo harimo amoko anyuranye ya antocyanide zifasha mu guhangana nayo. Ibisabwa rero, ibisabwa nta bindi ni ibibabi 15 bibisi by'imyembe bikiri bito, ibikombe 4 by'amazi bingana na litiro. Aha bishatse kuvuga yuko uramutse ufite nibura icyo wapimisha litiro yuzuye y'amazi ariyo wakoresha. Bikorwa bite? Canira y'amazi arimo bya bibabi wabanje kubisukura ubikore nimugoroba. Namara kubira uterure ubibike bipfundikiye kugeza mu gitondo. Mu gitondo utaragira ikindi kintu ushyira mu nda, yungurura umwe y'amazi uyamare. Ubu bikora nibura buri munsi mu gihe byibuze cy'amezi abiri. Utabashije kujya ubona ibibabi buri munsi, urabifata ukabyanika ugakoramo ifu, ukajya ukoresha ibihiko bibiri bya bya bibabi muri litiro y'amazi. Uretse kandi akamaro k'ibi bibabi mu kurwanya diyabete, binifashishwa mu gusukura mu gifu, kurwanya zimwe mu ndwara z'umutima ziterwa n'uko imitsi isa n'iyazibye, kugabanya ibiro, kurwanya uburibwe cyane cyane bw'umutwe, kugabanya ibicice na yanda yitwa nyakubahwa. Ntitwasoza tutabagejeje icyitonderwa kugira ngo nibura mumenye yuko nubwo bikorwa hari icyitonderwa mugomba kugenderaho. Ubu buryo ntibusimbura imiti kwa muganga baguha ni busanzwe yifata, ahubwo ni bumwe mu bugufasha.